13 na 15 ukomeze amatangazo amenyesha ishuri ry'isumbuye rya Kinono ryamenyesha ababyeyi b'abana bahigira ko bafite inama n'umuyobozi w'ikigo ku itariki ya 6 Kamena umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri ku cyicaro cy'iryo shuri guhera 3 mu gitondo ntihazagire ubwo cyangwa akererwe kuko izigirwa muri iyo nama ari ingirakamaro. Polisi y'igihugu iramenyesha umuntu waba ufite amakuru ku rupfu rw'umugabo witwa Sami Josefu wishwe n'abagizi ba nabi bakajugunya umurambo we mu ishyamba ryakirirwa ku muhanda ko yakwihutira kwegeza ku cyicaro cya polisi imwegereye akazahabwa akayabo k'amafaranga y'amanyarwanda angana na 5 miliyoni yatanzwe na kampani AMB Limited ubwo nyakwigendera akoreramo. Umwana w'umukobwa witwa Mukeshimana uri mu kigero cy'imyaka 5 yatoraguwe ku muhanda wa Mamba atoragurwa n'umudamu. Mama, miliyoni iki? Eshanu. Zo gukora iki? Ariko mwana wanjye ubaye iki? Ufashwe n'ibiki? Agomba gama aravuga ngo iby'urupfu. Urupfu. Mugabo witwa Jeff abantu bamwishe. Jeff si uwamwishe. Jeff se kandaza. Te n'uwahe. Ntabwo umuzi ahubwo. Komeza ahubwo igira mu by'ibijumba.
ikintu cyakindi hasi cyadukoreraga kimwe wasimbuye twirukanaga. Iyo foto sikwe he? Nikwe hari inyuma. Eh. Ufite nimero zose mu zimwe? Nimero zose? Hmm. Ushaka iziki? Twariganye ntwariye Minerva, none ndashaka ko nyishyura. Uriya kwibye Minerva? Hmm. Ekati wayi wayi yihoretse nk'ayo guhereza. Ni 07 88 85 33 19. Ninge Sorina. Sorry. Ni Kigali nkorera umugabo bita Nkuba n'umugore we Teddy. Nkuba? Yee. Ye baba we. Uwo Nkuba ni umugome? Eh? Umva mubwire. Ko ngushaka sinda kubona gute. Reba aho ngo kwa Nkuba Musa hano hari agashyamba. Yego. Musa kaburi mbano rakera kazamuka. Kitaka. Iyi kajya mu gasoko mu gashyushye ndimo ndumva hazi. Aho ngaho hano ntabwo iki kintu rusho kinini. Ijya aho ngaho ndaje tuhure. Sawa.
ushatse umugabo se utansubiza se mbaza inda mwite ni yamuba ahubwo twica dutwite ni yamuba kuba nkuba nzi Uguze ibintu wakoze ugasama inda ya Nkuba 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 n'ubugome bwe Nkuba n'umugome gutese Nkuba n'umugome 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 n'umugore we ugeze kwica umugabo witwa Jeff urumva wenda nawe akabasamira inda umugabo witwa Jeff baramufashe baramuniga yabasuye ari muri sari wabo waje mukubita n'icyuma n'umuruba baramwica we n'umugore we warangiza ngo niwe bazagirira impuhwe nta n'isoni ntabwo nayo twise ku bushake wamaze uzagenda ubwira mama ngo naje ngo nje gukora akazi ubuze ko nta kazi uzaba wamuzaniye cyangwa nta mafaranga uzaza umuzaniye ubwo se uzikinzanye hano mu mujyi urakizera urakizi cyangwa uzi icyo bazagukorera numara kubyara n'umwana naramwiyumviye naramumvira ndi muri ndamumviriza neza ngira ari umugore warimo arabwira Nkuba ngo bashakirije umuntu batera imbere bamara kumutera inda ati mara gukira umwana hasi maze ahita abica mama we mwana yanjye sinshobora kuhabyarira nzataha iwacu ukaza wirata urarizwa n'igize ubundi mbabarira ntabwo nari ko bizagenda gute wabikoze utabizi wanyuze ukaza wiririshwa rero tegereza iki gutegereje ukibone tegereza ukibone numara kubyara bagahita bakwica sinshobora nzemera ndibwe n'ibisigaye ko sinzabyarira utahabyarira azaziye gutenda nzajya iwacu wacu uzagenda ubwira mama ngo narabyaye nta n'isoni tegereza uyibyara numara kuyibyara uyu utwite niyo bashaka we nta kintu bagushakaho ariko nanjye ikinzanye ndashaka kugenda ngatanga amakuru bavuze ngo uvota amakosa ndayashyire polisi ngo bazanamuhemba ariko ndajya kugira umutima wo kujya gutanga ayo makuru umutima ugakubita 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 uyu ndagusabye ntuzabikore mbabarira mbere nawe batazakwita ngo muri zatanga ayo makuru ngo bazamuhemba shabyibonera bazamuha miliyoni eshanu none se nayo ngiye kugenda ntanga amakuru wa miliyoni eshanu mfata ikiboge ngo utware inda ya Nkuba n'ubugome bwe yanyirukanye agira ngo niyo mpamvu mbese Nkuba yanyirukanye kugira ngo uze bagutere inda ndakwinginze ntuzagiye batazakwica nzatanga amakuru